Ibihe byiza kuri mwe mwese mukurikira ibiganiro bya televiziyo ya Real Talk Channel yewe nitwa Etienne Gatanazi. Uyu munsi turi ku cyicaro cya Transparency International ishami ry'u Rwanda. Tugiye kuganira n'umuyobozi waryo akaba ari Ingabire Marie Immaculée duhagararanye tugiye gukorana ikiganiro. Reka tumusuhuze Marie Immaculée muraho murakomeye. Muraho neza. Tugiye kuganira uyu munsi kuri ruswa ni bikunda turagira n'igice cya kabiri kirebana n'akarengane rimwe na rimwe gakunda kuvugwa mu baturage. Ariko turatangira mbaza Marie Immaculée ukuntu mwarebye, hari abaturage kenshi twagiye tuganira bakatubwira ngo uburyo u Rwanda rurimo kujera coronavirus, uburyo ibyo bakora byose, uburyo bafasha abaturage kwikura muri ibyo bibazo, ngo hagiye hazamo akarengane umuturage utarugikora bajya kumuta uryo bakamuta uryo duke, hari n'ibindi byinshi bavuga. Mwebwe uko mwagiye mureba muri gestion y'indwara mwabonye iki? Urakoze. Ndi mu bantu bagiye bajya gukurikirana uko ibiryo bitangwa, jyewe sinatwita uturyo, nta turyo mu bantu ni ibiryo. Koko hari ahantu hari habanje kugaragara ibibazo. Hari habanje kugaragara ibibazo bitewe n'abayobozi bo hasi ku nzego z'ibanze. Ugasanga hari abo bashyizemo batari bakwiye kubibona. Wowe ukabura Etienne Gatanazi urakora n'umushahara wawe uraza umeze neza, ariko ukaza gufata nk'umukozi wawe wo mu rugo ukamushyira kuri lisite y'ababona ibiryo. Ibyo ngibyo twarabibonye, ariko byarakemutse. Byarakemutse ndetse byanakemutse vuba, kuko kubera uko kubibona byatumye bivugwa birakemuka. Ikindi rero abaturage bavuga ese ibiryo bike, reka tujye tunareba. Jyewe nk'aho ntuye mu mudugudu ntuyemo, natwe ubwacu twatanze amafaranga ngira ngo umudugudu wacu nta nayo leta yigeze itanga, nta biryo leta yatanze ko abahatuye twari twabiguze tubigurira bagenzi bacu duturanye. Rero hari ukuntu abantu banakabije, nabyo tujye tubireba. Muri babiri mu nzu hari abandi batanu, ntabwo twabaha ibingana. Babandi babiri bagakomplaininga ngo ntabwo babonye ibiryo nk'ibyo kwa Gatanazi babonye. None se ko kwa Gatanazi ari batanu, kwa Ingabire hakaba babiri, urabaha ibiryo bingana gute? Nicyo jyewe nabonye, nicyo twabonye muko twarabikurikiye cyane. Muri uko kubikurikirana kwanyu harimo ubwo nibyo tugenda tuganira n'abaturage bavuga bati hari ibyo tubona mu bindi bihugu, bakavuga ngo hari ibihugu duturanye ngo aho abantu bahawe ngo nk'udupfukamunwa twubona ngo abanyarwanda ngo nko mu gihugu cya Uganda niko bivugwa, niko rimwe na rimwe tujya tubikurikira nko mu makuru. Ariko akenshi abantu bakavuga bati nkatwe ngo ko harimo abantu bakennye, ngo kubwira umuturage ngo yigurira agapfukamunwa ngo hari ukuntu byagiye bije naba, ibyo bintu mwarabikurikiye mwumvise, senda si agapfukamunwa gusa ariko yenda muvuge muri rusange ibyo leta yashoboraga gufasha abantu. Reka mbabwire, tugomba kumenya n'amikoro ya leta yacu kuntangana rwose. Uyu munsi duhagaza Obama yarananiranye muri Amerika, kandi uzi ubushobozi bafite n'ubwacu ko bumeze. Ntabwo ese agapfukamunwa sindi bubitindeho ko sinzayo kagura akadodano hari utuguriye igihumbi, hari utugura 500. Okay. Ko nawe wirinda, ugomba kurinda ubuzima bwawe. Ayo 500 niba bigaragara koko kudashobora kuyabona, nanjye ndemeranya nawe ko leta igomba kuyashaka. Wenda igashaka igihumbi ikagura tubiri kugira ngo ujye umesa kamwe ubufite kandi wambaye gutyo gutyo. Ariko abantu barakabya, tumaze kugira umuco mubi wanatewe na leta. Ntabwo watewe n'abanyarwanda pe, watewe na leta. Ko abantu bumva ngo ikintu cyose leta nigikore, leta nigikore, leta nigikore. Ese iyo leta bazi ko ibyo ikoresha ari imisoro yacu? Bazi iyo leta mikoro ifite uko angana? Ariko kuri buri mudugudu
icyo nemeza barebye amikoro ya buri muntu kuko burya niyo tuvuga ngo turi mu cyiciro cya mbere cyangwa icya kabiri ntabwo tunganya ubushobozi ukabona koko ko uwo muntu atabona igihumbi kimwe kigura udupfukamunwa tubiri ngo ajya dusimburanya ibyo nanjye ndebe nakore twe kububaha nta nubwo regari leta rega buri ubwiye n'abaturage bo mu dugudu uti dore dufite abantu bangana barya bakeneye udupfukamunwa tugana dutya kare ntibashoboye kutwigurira nimureke twe twegeranya amafaranga tutugure twabikora abanyarwanda barabikora buri gihura bizi ubwo rero ikibazo kibaye kibaye kuri babayobozi b'inzego zo hasi deka noneho nibi twari turimo transparency yagiye bivugaho ikavuga uburyo ikibazo cya coronavirus leta y'u Rwanda irimo kukitwaramo icyo gituma ari cyo duhereyeho kuko nicyo kivugwa ariko deka twinjire noneho mu kibazo cya ruswa ikibazo cya ruswa Marie Immaculée ko mubireba hirya no hino twumva mu makuru natwe yacu ubwacu yo dukurikirana abantu bavuga bati igihugu ni cyakane muri Afrika gifite ibihugu bitatu bikibanziriza ariko abantu bakavuga bati uko bimeze kose ruswa ukwirwanwa mu Rwanda ngo nubwo iri ku mwanya mwiza ariko ngo hari ibintu birebana na ruswa kandi mu rwego bukomeye ngo bivugwa mu gihugu ibi bintu iyi paradox mujya muyumva na turayumva birumvikana nta n'ukuntu tutayumva ariko icyo ngira ngo nsobanure urumva iyo wazanye mu ibyo kugereranya kugereranya igihe cyose ntabwo wabigenderaho wowe Etienne Gatanazi uri umusore ufite ingufu ziruta izanjye nitujya hariya mu kibuga kwirukankana uri bunsige icyo kiragaragara bavuge ngo Gatanazi ahagaze neza ariko hari undi nawe wari kuba haraka gusiga ni ukuvuga ngo biraterwa n'uwabagereranyije u Rwanda bakunze cyane kutugereranya n'ibi bihugu bya East African Community tubamo ahaho nanjye ndemera ko tubarusha n'ibyo bihugu byose bya Afrika Afrika ariko se Afrika nyine ni ikibazo noneho ugasanga ni bya bindi bavuga ngo mu gihugu cy'impumyi ufite ijisho rimwe mu mwami uti u Rwanda muri Afrika no yenda tuvuge hano muri aka karere ni umwami afite yes ndabyemera abandi baraho afite ijisho rimwe abandi ntibagira na rimwe icyo cyo ndakemera kuko ndeba n'inzego zihari nkareba n'ingamba zifatwa nkareba na policies nkareba nanjye icyo ndakemera pe mutugereranyirize nk'ibihugu bya hano sinshaka ko mutunga agatoki bimwe kugira ngo tutiri twirinde ibintu ubu turimo kuvugana n'urwego rukomeye twirinde ibintu bya diplomacy tubwire muti hari nk'igihugu nagezemo ndeba ibintu byo kurwanya ruswa n'uburyo ruswa ihagaze ndumirwa hafi ya byose reka ngurugera hari umuntu wigeze kwibimodoka hano ayijyana muri kimwe mu bihugu duturanye birakurikiranwa tumenya ko ari iri tujya kunyine kwisha nari umwe mu bagiye kwishaka kuyigarukana hanyuma abapolisi rwose barayiduha bagira bati ndamubwira nti urakoze cyane arambwira ngo none se mada ngo urakoze guri indagara he hari ahandi mu kindi gihugu nacyo duturanye nagiyemo umuntu kuri aeroporo mu kozi wayareba pasiporo yanjye aje aravuga ati komanda ati uragenda cyane nti atese ubujyahe mba ngiye mu kazi ati none se ntujya mu kazi kugira ngo ubeho nti ati none se wowe urabona jyewe ndakeneye kubaho ni ukuri ibihugu muri biduturanye birababaje ariko banagusaba ruswa rwose mu rwego rudahishe rutaziguye direct hari igikunda rero kuvugwa no mu basesengura itangaza makuru cyangwa na bamwe mu bintu birebana n'ubukungu bakavuga bati
mu Rwanda kuba udashobora guha umupolisi amafaranga kuri aeroport bitandukanye n'igihugu geramo bakubwiye ati indege irana gusiga niba udafite atanu niba udafite amadolari atanu nsigira urarisika byababayeho nibwo nibyo nari numvise ubuhamya abantu bampaga bakavuga bati iriya ruswa ntoya mu Rwanda ntabwo ushobora kuyibona na gutya ngo umuntu akubwire ati zana bitanu batari ko hari ya ruswa nini y'amafaranga menshi ngo kandi akenshi bakavuga ngo niyo abantu baje mu Rwanda nuje gushakashaka agira impression ya mbere ko mu Rwanda nta ruswa yari ngo nyamari hari icyo ibyo bintu mu bitandukanye mu bindi bihugu ndi mu bantu sibye kuba wenda corona yampagaritse akubundi ndi mu bantu bagenda cyane mu bindi bihugu ruswa muhurira ku kibuga cy'indege hano ni ikintu kidashoboka kidashoboka ntibibaho icyo wavuga ko ni cyiza ni intambwe nziza ku Rwanda noneho iyo ruswa nini rero bavuga niri iri mu mishinga minini yo kubaka imihanda yo kubaka amazu kenshi na kenshi iriya ari amafaranga ava no mu baterankunga cyangwa se mu baduha imyenda tuzishyura aho rero niho hari ikibazo gikomeye cyane kubere icyo nagusobanurira urareba uwo uraje urashaka isoko ndari guhaya ariko ndari guhaya inkwatse ruswa urayima nanjye nguhera rya soko ubwo hagati yanjye nawe turi in win-win situation niko nabyi niko tuba tubifata muri uwo mwanya nubwo nyine mbo bipfuye urumva ari wowe ari gihe nta uzabivuga niho ikibazo gikomeye gihagaze naho ubundi nje nkagera kuri aeroport ukanya karuswa nabivuga kubera iki kwa ko mfite visa itegeko riranyemerera kwinjira muri icyo gihugu wowe uriho urashaka kubihindura ibindi icyo gihe ngiye ndi bubivuga kandi nimbivuga birakugiraho ingaruka ariko iyo yindi yuko wampaye nanjye nkaguha rya soko nibyo nakubwiraga twembi babiri mu myumvire yacu ntemera ipfuye turaza kugira ngo turi in win-win situation nta uri buvuga undi nuko ikibazo gihagaze afere kuba bihagaze gutyo twigeze kuganira n'umwenjeniyer ni ngiye wanakoreze iyo interview umwenjeniyer arambwira ati biragoye kugira ngo ruswa iveho kubera ko niba nahawe isoko ryo kuza ngo nubake inzu ati bizarangira jyewe n'uwampaye iryo soko hari amafaranga yo na miliyoni magana ngahe musigi kugira ngo nanjye nkore ati rero abantu bajya numva babirwanya mu nteko nahe biragoye kugira ngo ibyo bintu bizacike nawe uratubwiye ko kugira ngo jyewe na Ingabire tube twagize ikibazo ikintu kirebana na ruswa hanyuma tubivuge biragoye none ubwo ntabwo byaba ari cya kibazo cy'uko wenda ruswa ishobora kuba ihari ari nyinshi ariko hagaragazwa nkeya iri aparente yo kuri aeroport y'umupolisi ku muhanda y'umuntu usanzwe ushobora kuyakira ariko atinya oya icyo si nkemera ni kubera ko nizo ruswa nini nyine tuvuga zo mu mishinga ikomeye n'iki ureba uko uwo mushinga warangiye ibyo bihita bikwereka ko erega reka nkubwire hari nk'iri ya CPI corruption perception ikorwa na Transparency International nubwo ari twe tuyikora by the way natwe tuyibona namwe nk'uko muyibona usibye ko nyuma bashobora kutwereka ibyo bahereyeho bakorana n'izi institutions financial institutions ziri international ntabwo bakubikorana natwe results burya uzabirebe kenshi hasohoka mune turi mu 2020 hasohoka ibyo mu 2019 bisobanuye iki bisobanuye ngo ya barakurikiranye bareba neza ya mishinga uko yagenze icyo ntabwo twakwirirwa tunagitinda aho niko biba bimeze
kuko nabantu bakorana ubuhanga cyane pe jewe ndabemera ntabwo mbemerera ko ndi Transparency International Rwanda chapter mbemerera ko nemera methodology yabo rero uko babigaragaje burya niko biba bimeze icyo ntabwo tugomba no kugiraho doubt rwose ntango cyekeranya nta kugira gute niko biba bimeze ntabwo birebera ngo wamenye ko naguhaye amafaranga cyangwa se wayampaye ubirebera ngo ese umusaruro wabaye uwuhe result ni iyihe hari rero nibirebwa ku gihe kirekire urugero wakoze umuhanda ni World Bank tuvuga yatanze ayo mafaranga sibyo umuhanda wagombaga kumara imyaka 25 ugatangira nibura kwangirika kugira hagiraga umuhanda umaze imyaka 10 umaze 5 regari ni maritano umaze ngahe utangiye kwangirika aho ni ikimenyetso simusiga cyuko wa muhanda utakozwe kuri standards wagombaga gukorwamo kandi amafaranga yo yasohotse yose uko yakabaye so naho rero abantu bagenda barebera nibyo bipimo naho kuvuga byo ngo yaba ari nyinshi kurenza ihari ntabwo jyewe nabyemeza cyane kuko hari ibimenyetso byinshi umuntu aheraho wenda birenza ayo makuru umuntu yaba yahawe birenze hari ibimenyetso byinshi urebera ku musaruro muvuga iki ku mpaka zikunze kuvuka bavuga bati akenshi tubona abahanwa kubera icyaha cya ruswa baciye abari ibihumbi bitanu bakamukatira imyaka runaka baho hari ibihumbi 2,300 bakamukatira imyaka bakavuga bati ariko muri ririya liste ngo bikunze kugorana kugira ngo hasohokemo amazina kandi rimwe na rimwe biba byavuzwe bikavugwa mu masoko nk'ayo twavugaga mu kanya ngo biragora kugira ngo iryo zina uribone ry'umuntu ukomeye n'umuntu uri ku rwego rwa ministre ku rwego rw'umunyamabanga wa leta sibo nshaka ariko ndavuga amazina akomeye mu gihugu ibyo bintu izo mpaka kubera iki zidacika kandi nyamara bahora babisobanura biterwa n'imyumvire yacu ariko reka nkwereke tujye twibuka ku itegeko ryari riteye harubwo njya nibaza ko umushingamategeko wo mu gihe kimwe runaka agomba nawe kuba yararyaga ruswa kuko wasangaga ibintu byose babyoroheje byiswe uburangare byiswe umushinga wizwe nabi byiswe none bya bintu nese naguhora ko harangaye nagufungira uburangare ubu wajyana umuntu muri gereza ngo yararangaye indangare nyine irimenya nibyo kwenda wamuvana mu kazi ariko nakundi ngo umushinga wizwe nabi ngo sinzi ibikini biki ariko mu mwaka wa 2018 hato itegeko rishya ibyo byose byagiye muri rya tegeko ryo kurwanya no gukumira ruswa kandi reka tuvugisha ukuri hagati yanjye nawe ubu nta mpindu kubona wenda ntiturabona raporo ako se niba ubona ba PS kandi bari gukurikiranwa n'iyo mpamvu mbere ntiwabona uko bakurikirana kuko byabaga bitari muri penal code ikintu rero n'igikorwa cyose kitari mu gitabo cy'amategeko mpanabyaha nta kuntu wakijyanisha umuntu mu rukiko ni ukuvuga ngo umushingamategeko w'icyo gihe ashobora kuba yaragiye mu buryo atarabikurikiye neza ngo abirebe amenye uko bigenda erega reka mbabwire ruswa si umuntu waguhaye amafaranga gusa no gukingira umuntu ikibaba ni ruswa no gukoresha ikimenyana n'ikene wabo ni ruswa niba mbona ko Etienne Gatanazi yakoze ikosa rinini reka wimbwira ngo umuntu yize nabi umushinga yenda dana wize nabi kubera impamvu zitandukanye nta nubwo nawize nabi ku bushake wenda ndi n'umuswa wenda sinanabikurikiranye neza then hakaba mwibuke ko habundi wemeza kushyirwa mu bikorwa uwo muntu we wemeje kushyirwa mu bikorwa kandi hari n'undi usuperviza bya bikorwa akazemera ko byarangiye neza inzu nk'iyati
byose rwose bimeze neza hatarashira n'umwaka ukabona itangiye kwiyasimitutu abo bantu bose baba bagomba gukurikirana noneho uko bakurikirana ni kugenda umenye cyabiteye wenda wize umushinga sumuhanga cyane cyangwa se ndazi simbizi uko byagenze ariko hari n'uwemeye gushyirwa mu bikorwa sibyo hakaza kuba n'uwawukurikiranye mu ishyirwa mu bikorwa byayo ari nawe wagarutse avuga ati ndabona ibintu bi byose bimeze neza uyu mushinga ni muwemeze ubukwiye kubukurikirana aba bantu ko ari batatu ninde wabigizemo ubushake buki ninde utarakoze neza ibyo agomba gukora rega gese ngomba no kureba ngo baguhaye amafaranga payagoye cyane baguhaye ibyo ntibindeba ndashaka kureba ibyo warushinzwe gukora wabikoze neza nkuko bikwiye niba utabikoze neza nkuko bikwiye rero ukwiye kubibazwa aho niho dukwiye kuba turebera ikibazo ubu rero kuva ririya tegeko rihari genda abona biriho biza nukuri ndi mu bantu babona ko habayemo improvement mbuze uko nyivuga mu kinyarwanda ariko hari impinduka nziza thank you muvuga iki nk'iyo n'ubu turajya kubona tukabona simvuze ngo wenda muvugire iriya komisiyo y'inteko ishinga amategeko ishinzwe kugenzura imikoreshereze y'imari ya leta PAC tujya kubona tukabona abantu baravuze ngo bya bigo n'ubundi nibyo biguma bigaruka ikigo runaka bavuze bati mwaranyereje munyereza miliyoni magana angahe ibyo bintu bituruka kuki sinshaka kwirirwa heza komosiyo mvuga ibigo PAC yo igira aho itegeko ruyemerera kugera kubahamagara bakababaza kandi ngiye biriya ndabyemera kuko nibura iyo ugira ubwenge uravuga uti hari irindi jisho rindeba wenda niba nta n'icyo ryantwara buriya bivuye rero muri PAC bijya mu bushinjacyaha buriya niyo na PAC yateranye hari n'umushinjacyaha ubuhicaye okay. Noneho mu bushinjacyaha rero nibo bakora investigations bakabona ibijyanye n'ibyaha n'ibijyanye n'amakosa ya ndahari amakosa y'akazi abaho atari icyaha wasanga muri penal code ibyo kandi ubundi ubushinjacyaha bubishyikiriza MIFOTRA ngo ifatire icyemezo uwo mukozi wayo ahubwo mwagiye kubaza MIFOTRA izatwereke n'umwe yafatiye icyemezo kubera ayo makosa ntawe ntawe uzabona so aho rero niho ikibazo gikomeye kiri otherwise kuba hagumahagaruka ibigo bimwe mfite ikibazo muramvuga icyo kibazo hari ikintu tujya twibeshyaho rimwe na rimwe tureba abayobozi b'ibigo gusa eti uyu munsi ushobora kuzukayobora Transparency International Rwanda chapter uyu munsi ntabwo uzi imikorere yabyo njyewe ndagiye wowe uraje uraza kuhasanga abakozi bahamaze imyaka icumi cyangwa irenga arametriza imikorere y'iki kigo kukurusha ndetse nunashaka gukora neza niwe uzabaza tese ibi n'ibi ubundi bigenda gute na gute iryo rero niryo kosa duhora dukora ikosa rihora rikorwa hahinduka abayobozi ba bakozi jyewe niti bigugu ntibahinduke kandi aribo bishe ibintu ese kankubaza iyo uhinduye umuyobozi abagize tenda komiti bari aho aribo batanga ayo masoko dafara aho aribo ubika fakture y'umuntu muri tiruwari akazayikashinga ariko amuhaye akantu ubwo urumva ubukoze iki so rero ngira ngo nibyo ngibyo dukwiye kureba dukwiye kwicara tukareba ngo ese mu by'ukuri ninde ukora iki n'iki aho rero harimo uburangare kandi uburangare bwa leta rwose icyo ndakivuga hari uburangare bwa leta bwo kudakurikirana kuko nimba rega siko ibyo biranoroshye ikigo kiraje uyu munsi ejo umwaka utaha kiraje ukurikiyeho kiraje kuko ndagira ngo ariko twibukiranye n'ibyabaye mu 2000 bishobora kugaruka uyu munsi kwa auditor general abize comptabilité barabizi hari ibintu byitwa report à nouveau
nibyagiye kuko ya mafaranga ntaragaruka aracyagaragara rero nkayagiye ariko uri hano uyu mwaka utahura hari ukurikiye urahari harakomeza hagaruka ibibazo n'ukuri ubukwiye kwicara ukaruhuka ariko kwicara ngo uruhuke wenyine tukareba ese procedures muri icyo kigo ziteye gute ninde utanga isoko ninde ukurikirana ABCD gutyo noneho abo bantu bose biragaragara ko badashoboye iki kintu itegeko ry'abakozi ba leta rikoze nabi cyane nabi pe hari n'umuntu ushobora gusanga pe wanafatira mu cyaharu ariko dufite ingero nyinshi ariko byarangira akajya muri komisiyo y'abakozi ba leta n'umurimo akajya he kandi koko wajya mu mategeko ugasanga uwo muntu uri bubonaho muhero n'amuhagarika ndakeka ikintu nsaba buri munsi n'ukuri ndagisaba cyane Rwanda Law Reform Commission nibangire basubire mu itegeko ry'abakozi ba leta ikibazo rero sore kibazo nuko uri usaba musinga guhana rwabugiri kuko nabo nabakozi ba leta nuko uvuga ngo nabo bakeneye kwirengera ariko undi itegeko ry'abakozi ba leta rirapfuye pe hari iki muvuze kirebana n'uburyo inzego za leta zi ubigereranyije n'abami babiri umwe utakora ku wundi ariko aha ngaha mu bivuze gutyo ntabwo haba harimo gukingirana ikibaba ku bantu bamwe na bamwe ku bigo bimwe na bimwe bigira amabije akomeye cyangwa na financement zituruka hanze wenda bakavuga bati hari abo mu nzego zakabahannye nabo bafatanya nabo kurya ayo mafaranga aha sinabivuga gutyo abo bo mu nzego zakabahannye none si imishinga inyura muri parliament ni iyi imishinga sinyura muri Rwanda Law Reform Commission ni iyi ahubwo ngewe icyo mbona nshobora kuba nibeshya ariko niba nanibeshya nta n'ikibazo kirimo ujya gushyiraho aya mategeko yorohereza cyane abakozi ba leta kuko nawe ari umwe muri bo in case habaye ikibazo cyagombaga guhita kimuvana mu kazi n'urugero ntikijye mu itegeko kakaza zakagumemo kuko aya mafaranga yo sinibaza ko banayasangira kuko ubundi se wowe niba uyoboye wasake cyangwa ikindi kigo ntumbaze cyare cyo uyu mwaka wenda utaha ntabwo azaba ari wowe nabwirwa n'iki nta n'impamvu yuko tuyasangira kuko nta niyo mishinga yawe sinyizi habayemo gusa ikintu cyo kuvuga ngo duprotecting umukozi wa leta ngo kuko umukoresha niwe ugira imbaraga nyinshi kurusha umukozi ngo reka rero duprotecting ufite imbaraga nkeya ariko byarangiye bigaragaye ko wundi bari babwiye ko afite imbaraga nkeya ngo bamurengere yararengereye bimuha icyuho ibyo ari abantu bakwiye kwicara uyu munsi bakabireba bakabiganiraho bya byuho bakabisiba kuko biri mu mategeko biri mu mategeko kandi rero igisekeje amahanga yemera u Rwanda kubera inzego n'amategeko bihari byo kurwanya ruswa buri ibyo dufite nta hantu henshi babifite ibihugu byo muri aka karere wasangamo auditor general wigenga ufite ingengo y'imari ufite abakozi bangana kuri yana bike cyane erega ibyo nibyo bipimo bagenda bareberaho rero amategeko turayafite haragaragara ariko mu by'ukuri tuyafite mu byuho bikomeye hari ingero nshaka ko ugira icyo uvugaho sinibuka neza umwaka wenda ariko mwe murawibuka twigeze kumva perezida wa Repubulika mu mwiherero avuga atari ko ingabire ari he ni 2016 wala mwatinye ko aza kongera akavuga ibibazo byanyu icyo ni kimwe hari ubundi ejo bundi twagiye kubatsubona Biraro Obadia umugenzuzi mukuru w'imari ya leta aravuga ati umuntu arimo kumpamagara hano ashaka kumbwira standard ngomba kugenderaho
ndimo donc imirongo ngenderwaho y'uburyo ngomba gukora akazi kanje kuko yararimo gutanga raporo imbere y'imitwe yombi y'Inteko Ishinga Amategeko ibi by'ibintu mwebwe tuvuge nk'ikibareba d'abord n'ibindi mubivugaho iki ese nshobora kuba hari izindi mbaraga wenda z'umuntu nk'umwe president wa Repubulika nyamara abandi batabyumva urakoze cyane icyo wivuga ngo hashobora nta gukeka kurimo icyo nzi cyo muri uru Rwanda ubushake bwa politiki burahari bufatiye kuri nyakubahwa president wa Repubulika adahari twagwa nyagasani twagwa gusa se twazimira ngiwe ni abandi bambabarije niko mbivuga kuko buryo hari ikintu mu Kinyarwanda cyitwangura ivuze umwami president wa Repubulika afite ubushake bwa politiki ntamenya n'igipimo cyabwo noneho bamwe tugakurikira nyine kuko ariko yabivuze ryari ivuze umwami ariko wenda tutari convinced tutabyemera twebwe ku giti cyacu umva aramutse adahari reka ndeke kubeshya abanyarwanda njyewe nta kizere mfite twahita twimerera nka bya bihugu turusha dushobora wenda no kujya n'inyuma yabyo rega byo biturusha ubunini bikaturusha n'ubukungu twe rero turagahugu gatuma bimwe muri byo niwe turagahugu gato k'ubushobozi bukeya ubushobozi uyu munsi dufite n'abanyarwanda n'ubushake n'imikorere tutagize umuntu utubera nk'imboneza twajya inyuma y'abo bandi ariko ubwo enda ni cyabiraro muraza kukivugaho ikibazo cyuko guhagijemo akantu ka politiki bakunda kuvuga ngo muri Afrika dufite strong people ntabwo dufite strong institutions dufite abantu bahambaye ndabyumva ndavugira bari badukurikira wenda batavuga icyongereza I know hari abantu bahambaye ariko inzego nta kigenda ziri hasi ziri weak zifite imbaraga nke icyo kintu murakivugaho iki turebe nko ku rugero rwacu rw'u Rwanda njyewe sinakemera gutyo kuko hari inzego rwose nemera ko ziri strong nka office ya auditor general ntabwo uzambwira ko itari strong ngo mbyemere office ya ombudsman ntuzambwira ko itari strong ngo mbyemere turazifite ziri very strong even zimwe bavuga zikagera ku mitwe y'intoki ku mitwe y'intoki nyine tunese izo nkubwira cyane cyane nizo dukorana hako hari n'izindi ni wenda ntanazi cyangwa se nzi ariko mbona zitanakomeye cyane tunese uzajya kumbwira ngo inzego zibanze ni strong ntabwo nzabikwemerera kuko n'umukuru w'umudugudu aherereye arica agakiza kurero umva ko nta mikomere rihari niba umuntu wo hasi mu buyobozi bw'inzego zibanze hasi kurusha abandi ashobora kwica agakiza ku rwego ntabwo rukomeye turebe nko ku rwego rw'ubutabera ejo bundi twabonye mu nama ya perezida wa Repubulika yari yagiranye chairman wa RPF yari yagiranye n'abandi bayobozi bo muri RPF ahagurutsa minisitiri w'ubutabera amubwira ikibazo cy'umuntu wanyereje amafaranga cyangwa wenda ibyaruswa wo muri RDBC nshaka kongera kwirirwa mbisubiramo amazina ye ariko bisoza nawe asa nkaho arimo kwibaza ngo ariko minisiteri y'ubutabera irekura uyu muntu ubugira kabiri gute kandi hatikijwe amafaranga amadolari agera mu 430 nk'ibyo bintu iyo mubibona mubona twerekeza nange icyo kibazo ndakibaza ariko nkunze no kubivuga bikananteranya naba ariko ikibazo cyanjye si ugukundana cyangwa kudakundana n'umuntu turacyafite ikibazo gikomeye mu nzego z'ubutabera icyo cyo rwose nuzashaka kukimburanya cyangwa kukimpakanya azampamagare mwereke ingero ndazifite nzazimo ni ukuvuga ngo imiterere y'amategeko yacu once again iho umucamanza kintu se nakwita iki kuko bavuga ngo uko abibona
nyine kuruca uko abyumva uko ko babyumva rero kwabo si bose of course birumvikana dufite n'abacamanza beza cyane pe ako dufite nabandi mana yandi uko abibona uribaze se areba imirari cyangwa ntareba na gato kibi nagusaba kubariza amategeko ngo urebe ku rubanza ruciye nabi bakakubwira ati ariko umuntu ashobora kujurira hanaha ibiki ibiki okay fine wenda abo bushinja cyaha bo nabo ni ikibazo kubera yuko ashatse yakomeza akajurira kugera ku rwego rwa nyuma hariho nibyo batajurira ntabijuririre nuwana kwereka amadosiye imwe bagira batya ngo baka ngo bayashyinguye kwibaza urashyingura dosiye yapfuye ubundi ahubwo kuba bakoresha n'amagambo atari yo kandi itegeko riteye nabi cyane riravuga ngo ushobora kujya kwiregera wowe ubwawe ari uko ubushinjacyaha bwakwandikiye ibaruwa bwo kubwira ko bwashyinguye dosiye burundu iyo yitwa ngo ushyinguye by'agateganyo uba ugomba gukomeza utegereje noneho wajya kureba ugasanga mana sinzi ikintu umuntu yakora kuko sinzi wenda jyewe ndabivuga nk'umuntu ubuharanira ko ibintu byose bigenda neza wenda ashobora kuba hari ibyo nibeshya aho ntumbaze ariko icyo nemera nuko reforme yakozwe mu rwego rw'ubutabera yakozwe nabi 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 cyane n'uwayikoze azakomeze abitekereze ko ari wo murage azaba yarasize mu gihugu yari kwe rero guhindurwa ikagira ukuntu ikorwa biziba biriya byuho byose biziba ibyuho kuko rwose umuntu ajya mu rukiko ukabona umucamanza yabitwaye mu bintu byoroshye nyine kandi na biriya by'amategeko urabizi ntabwo bakurikije procedures hari amategeko bishe bagombaga kujurira kuri 21 none baje kuri 23 bagombaga ibintu bya bindi nyine yewe icyo kibazo ndacyagifite bigomba kongera gusubirwamo ikindi kuri ya mucamanza umwe nakaga sinzi impamvu abanyarwanda batabibona uzi ko iyo uri umwe uri umucamanza umwe ufite ububasha bungana kuriya urica ugakiza noneho bakazajya kuba batatu cyangwa bose batanu byageze muri Supreme Court imanza zose ntabwo zigerayo no itegeko rifite ibyo byateganyije zigerayo n'izindi zitagerayo rero naho ngaho kibazo gikomeye njyewe ntikibona kandi kinjye ahantu ntegura ikiganiro turimo kugisoza hari abantu bambwiye bati uze kutubariza Marie Immaculée niba ngo hari Twitter account ngo yanyu ngo bakunda kubonaho ibitutsi cyane cyane iyo hari abantu akenshi bagira ibyo bavuga batavuga rumwe na Leta iriya Twitter account ni yanyu cyane rwose kandi ndamaze unabibabwire ko ariko nakubwiye ibyo nabonye mwaragiye kubishakamo ibintu bya chantage cyangwa blackmail listen kandi ibi bintu gushyiremo bivuge nutuka iki gihugu nutuka president w'iki gihugu umva nkubwire nzagutuka se tu ibyo byumvikane bityo ntawe mbisabira imbabazi nta bugwa neza mbagomba nta kinyabupfura mbagomba abo rero abo ngabo birirwa bibarisha utwo tubazo ni benshi ni namwe abanyamakuru rega kugira ngo se yarundi oya ntawe abatumye n'abanyamakuru bagenda uburaza kumbwira mukanyango ni nde nande nande wenda bifite exactly kare wibeshye wowe uzababwire ngo ese watukatatukanye ninde ese gitutsi ninde umuntu azakubwira ukuri uvuge ngo yagututse ese kuki ari giye bushaka gushyiraho iryo terabwoba ubambwirire uti nta nicyo bimubwiye aho mpagaze ndahazi position ndiho ndayizi nuvuga nabi iki gihugu nukigambanira nutuka perezida w'iki gihugu umva nkubwire ni impamo y'Imana ntazina ntazakwita
icyo kimenyekane ntibazongere no kugira hari umuntu na abanyarwa bakunda no gushyanuka hari wona hoze mbona ngabire ngo bavuga ko ari proud kwazi gutukana wese kwazi gushyanuka nawazi gushyanuka ubwo nababibere proud se tu icyo ni igiki bababirirwa bambwira ngo hari abo nakubwiraga twaganiraga kuko muraza kubona niba tubana kuri Facebook nasabye igitekerezo ntabwo mba kuri Facebook njye nabandi bitandukanye bambwiye bati cyangwa no kuri Twitter umuntu wabisharinzeho ariko hari abantu bambwiye bati Ingabire uze kumutubariza uti kuba uyoboye transparency ariko kaba ugorwa no kumva ibitekerezo by'abatavuga rumwe n'ubutegetsi ese ubwo ntabwo waba wabiza cyangwa uri mu mwanya ariko ukaba ukoresha rimwe na rimwe ahantu hamwe na hamwe bitajyanye listen first of all Transparency International ifite account yayo ntabwo ari yo nkoresha iyo nyikoresheje nyikoresha mu bijyanye n'ibyishinzwe nibabona nakoresheje yanjye bwite ndabivuga nka Ingabire kuyobora rero Transparency International ntabwo binyambura identity ntabwo binyambura imyemerere yanjye noneho bayimenye ko imyemerere yanjye ari uko imeze uvuze ko atemeranya n'ubutegetsi musubizaho mpagaze ntawe ntuko bazanyereke tweet name natutse utemeranyije n'ubutegetsi ariko uje atukana atukurwa atukubuyobozi bwacu cyangwa ashaka kugaragaza ko mbese nyine nawe yabivuze muri mu bintu biri negative nzamusubiza negatively ariko mwebwe umwanya muriho umuturage tuvuge reka tuvuge umuntu wende utavuga rumwe na leta umuturage wibereye hano nko muri Nouvelle Calédonie n'urugero nta haratutse Rwanda namwe ku giti cyanyu nk'isura ibyo byose uko mugaragara nk'umuntu uyobora ni Ingabire ariko bamuzi nk'uyobora uyobora transparency ntabwo mubona ko wenda abantu bashobora kuvuga ngo ariko ngo biri chip biraciriritse kubona u Rwanda ruterana amagambo n'abaturage jyewe se ndu Rwanda uziko nta nisibonyoye warubize ariko uyoboye ikintu gikomeye iki kintu gikomeye nyine kiraho kinini na international it's not nation at all jyewe nzamusubiza nk'umunyarwanda kazi witwa Ingabire Marie Immaculée ibyo rero abantu bizanisha ngo ariko ngo biri cipu ngo buri bike babashaka kugira ngo biharire urubuga bonyine gusa barashaka kumbeshya ku myaka mfite imyaka ihagije yewe mfite n'amashuri ahagije wenda twabivuga dutyo kuko buryo ugeze ku rwego rwa masters ubugaragama baraza kunyereka ibiri cipu n'ibitari cipu gute etie reka nkubwire ikintu ibyo ndabizi iyo language ndayizi ni manipulation iganisha kuri intimidation ngo akunda ceceke kankubwire rwose nuwizeraga ko naceceka abyibagirwe nkunda iki gihugu kurenza ibindi bintu byose uzi bibaho hari uwo uzi ucyanga w'umunyarwanda wowe se ntabuze ubundi mudefinisa gute gukunda igihugu no kucyanga gukunda igihugu no kugishakira umutekano no kugishakira imibereho myiza y'abaturage bacyo urabyumva ibyo iyo utemera ko iki gihugu kigomba kugira umutekano udahungabanywa na gato abanyarwanda twese tugatekana tugatuza tugatunganirwa ku bwanjye ubucyanga njya numva amagambo abantu bavuga ngo ya ngo abantu banga systeme ngo ari Kongo ntibabanga igihugu verify birashoboka rwose iyo no opposition bisanzwe ariko se none niba wumva kuvanaho iyo systeme ari kuzaza ukajinya bimata ukica abantu ukajyayo ukagira ute ubwo se urakunda igihugu kutagiye se gushaka ya systeme niba uri umugabo genda ushake position y'igisirikare byana mu rugwiro yewe ibyo njyewe nta kibazo nzabigira ari kuraza urashaka guhungabanya umunyarwanda wibereye aho etie ikintu mutajya mwibuka uzi ko umuntu yatera grenade muri gare nawe kagusangamo wowe uhuriye he n'ubuyobozi bw'iki gihugu tell me
nakubwiye ko njyewe nta nisibo nyoboye ubwo nunyica uzavuga ngo uruhura rwanya ngo systeme no aho rero njyewe niho mpagaze nicyo nkubwira uwanga igihugu no reba ejo bundi mu Kinigi usanze umwana aricururiza amagi amagi sincerely speaking uramwishe ubwo uraza kunsobanurira kuri iki uri umwicanyi wanga igihugu n'abagituye uriya mwana wicururiza amagi ku muhanda koko kumvikana kumwica birakumarira iki birahindura iki kuri iyo system nta na kimwe uramwica umuryango w'ubabare uhubumbe twese tubabare bamushyingure systeme ikomereza ubwo sukoze hari cyo wabitangaho nk'ubutumwa wenda kubera ko nagize ngo abantu bari bumbwire ngo ruswa nge none mbona benshi bambwiye iriya Twitter account iramaze ubutumwa mwabitangaho n'ubu uzambabarere gusaba ibintu bishyiremo bigomba kujyaho ndashaka kubaho ubwo butumwa bwo kuvuga ngo ndi umuntu mukuru nzi ubwenge nzi n'ibyo nkora ibyo nkora byose mba mbisi uzumva na mututsi watantutse cyangwa atatutse igihugu cyangwa atatutse president wa republika akabona na mututsi kuko ninga utukere gukansubiza ubwo nta kirego kirimo twasubizanyije ariko none ntiyatutse igihugu ntiyatutse president wa republika ntiyantutse gihe nka ingabire akumva na mututsi azajye mu rukiko ndege birahanirwa n'amategeko maze bave muri ubwo bugambo buba buraho budafite icyo buvuze ariko hari ubwo ntimujya mugira mujya mwibaza muti wenda hari igihe nshobora gutuka umuntu kubera ko yatutse ya president wa republika kandi rimwe na rimwe tujya tubona atungurana akavuga ati ariko ninde wabahinduye umuvugizi wanjye ntabwo mujya mubigira ubwo oya ntabyo ngira usibye ko ntaranamwumva ajya wabivuga ngo ninde wangize umuvugizi we ariko kuba naramutoye ijwi ryanjye namuhaye ryangize umuvugizi we rya jwi ryanjye ingabire namuhaye ryangize umuvugizi we aramutse avuze ati langage mukoresha twigeze kubona anabivuga hari icyari cyabaye ati ibintu byo gutukana si ngombwa ndiko abyumva kandi n'uburenganzira bwe ntabwo mumufataho urugero kuri icyo oya nubwo mu bindi byose mufataho urugero ariko ku bindi hoya kuri ibyo ngibyo nanakubuza ntuzabyemera hambujije wenda nabyemera usibye ko ataza mu ntazambuza twahuriye he ariko reka nkubwire unatutse umubyeyi wanjye cyangwa ugatuka umwana wanjye cyangwa umuvandimwe wanjye nagusubiza ntabimusabiye uruhusa Ingabire Marie Immaculée turagushimiye cyane ku kiganiro uduhaye hano kuri Radio Top Channel nanjye ndabashimiye cyane n'ukuri mwakoze reka tubashimire rero namwe mwakurikiye ikiganiro gye nitwa Etienne Gatanazi ibiganiro bya Radio Top Channel birakomeza n'ibindi bitandukanye muzagenda mubibona mukomeze kugira ibihe byiza